Ena Khuba Ba Jehovah Gahon Subisa Jewe Na Gushirishi Jejuru Mubasha Nyamishu Waumanika Kujiti Chumusa Muryango wanje nagusashye icyo se nakubabajeho nihe ngaho nsubiza muryango Chose na kuwa wajeho ni chihe Gahon suviza Muryango wanje Nagutwayiki Chose na kuwa wajeho ni chihe Gaho subisa Jewe nakuvanye mu gihugu cya Misiri Ariko wowe wateguriye umukiza wawe umusaraba Muryango wanjye Nagutwaye Chose na kuba wajeho nikihe Gaho subisa Jewe na gukinguriye inyanja Wowe ukinguza icumu rubavu rwanjye Muryango wanjye Chose na kuba wajeho nikihe Gaho subisa Jewe nakugiye imbere mu nkingi y'agacukererana Wowe unjyana mu ngoro ya Pilato Muryango wanjye Nagutwayiki Icyo se nakubabajeho nikihe Ngaho Ewe nakuhiye amazi agakiza vubutse mu rutare Wowe unyuhira indurwe ya divayi rura Muryango wanjye Nagutwayiki Icyo se nakubabajeho Gaho subisa Jewe nagushyirishije ijuru ububasha nyamwishu Wowe umanika ku giti cy'umusaraba Muryango wanjye Nakubabajeho nikihe Ngaho subisa
have gone to prison, then they have come out of prison, and for it we have forgiven them, and then they start playing those games again. We will put you where you belong. It's not a problem. And those ones who make noises about it, we will see what they will do. Yes, I'm telling those who play games with this nonsense and want to put us back where we have been and have left behind us, let me leave it at that point. Hari umwe uyu munsi kiwa gatatu tariki 3 z'ukwa gatatu 2020 ni kumwe nanjye Esperance Mukashema abatumire batumye Joseph Matata François Mutuyemungu na Hategekimana Felicien Matata nguhaye ikaze ndagira ngo usuhuze abakunzi bacu cyane cyane abakurikirana radio umwe ijambo ni ryawe Ndagira ngo ngusuhuze na gushimire ko untumiye Madame Esperance Mukashema untumiye kuri radio ubumwe buri mwanya wo gusuhuza ari kuhanga bw'ibyuma n'abakunzi ba radio ubumwe bagenzi banjye turi kumwe muri icyo kiganiro bose Imana ibakomeze kandi itwespire dushoboye ku nicyo tumariye abanyarwanda muri iki kiganiro murakoze Felicien ndagushuje cyane ngo uhaye ikaze ndagira ngo usuhuze abakunzi ba radio umwe n'abanyarwanda bose badukurikira ijambo ni ryawe murakoze madame Esperance ndagushuje ndasuhuza na bwana Joseph Matata tugiye gufatanya iki kiganiro nkasuhuza bwana Mutuyemungu François ndetse n'abari ku buhanga bw'ibyuma n'abanyarwanda bose muri rusange nizeye neza ko tugira ikiganiro cyiza murakoze cyane François nawe ikaze ndagira ngo ufate aka kanya usuhuze abakunzi ba radio umwe n'abanyarwanda muri rusange murakoze Esperance ndasuhuza cyane nsuhuze muvandimwe Joseph Matata na Felicien turi kumwe muri iki kiganiro nsuhuza abari ku ruhanga bw'ibyuma nongera nsuhuza n'abakunzi ba radio ubumwe n'abanyarwanda bose mbihanganisha muri iki gihe cyo kugandarira Kizito turimo murakoze cyane banyarwandakazi inshuti za radio umwe mbanje kubasuhuza mbifuriza umugoroba mwiza mukurikirana radio umwe uyu munsi ingingo tubafitiye iya mbere turakomeza tubabwira ibya Kizito Mihigo intwari yacu umumarayika wishwe na Kagame na Nyiramongi na Gatsiko abanyarwanda benshi turacyari mu gahinda Kizito ntabwo azibagirana mu mitima yacu leta ya Kagame rero ikaba iri mikoro uko ishoboye kose kugira ngo yibagize ko Kizito avugwa abakaba batangiye kuvuga ngo hari barwa ngo yandikiye ngo abafaransa ngo avuga ko azahunga noneho tukibaza tuti se iyo barwa usibye ko ari rya tekinika ryabo ni izihe mpamvu mu Nyarwanda agomba kwicwa ariko icyo gihe bariyemeza ko bamwishe ariko twe tuzi ko nta ugomba kwambura undi ubuzima nta n'impamvu yo kwica umuntu ese ko bavuga ngo yavuga ko azahunga abagore babo kubahunga abana babo kubahunga kandi bari ku butegetsi bica bagakiza igihugu barakigize icyabo indi ngingo turi buvuge ni ingingo yo kutabariza umuntu witwa Barafinda Sekiko Fred wagaragaye yiyamamariza kwa perezida wa repubulika uwo mwanya akaba ari udakorwaho ngo ari umwanya wa Kagame wenyine Barafinda yarahagurutse ajya mu itangazamakuru nk'umugabo w'intwari bamujyanye indera none batangiye kuvuga ngo ni umusazi ngo turagira ngo tuze kureba ibyo Barafinda yavuze niba koko amagambo yavugaga yerekana ko yaba ari umusazi indi ngingo turi buvugeho ni yerekeranye n'inzara imaze abanyarwanda Kagame akaba yarafunze umupaka ujya Uganda none hakaba
kubera imvura umupaka ujya muri Tanzania ikiraro kikaba cyarasenyutse ubu ngubu imodoka zajyaga kuzana ibicuruzwa muri Tanzania akaba ari ikibazo ese abanyarwanda barabaho bate agatsiko ko karibye kibye Kongo gasahura abaturage ko karica kagakiza gafite ibya mirenge gafite amadege gafite ibiki abanyarwanda abaturage bari basanzwe banakenye bahahiraga Uganda ntibakijyayo we na Tanzania ngiki kibazo cyavutse ese umunyarwanda arababate muri iki gihe ubwo nibidukunda turavuga n'ubwishongozi kuwitwa Mubaraka Muganga uvuga ko ngo abanyarwanda ngo bagiye gufumbira Kongo aravuga ko bagiye bica abanyarwanda kazi rero nzo ngingo turi buvugeho none ntabatindiye Joseph Matata wakurikiye ibyuriya mwana umumarayika wacu Kizito Mihigo wagiye mu ijuru ko tudashidikanya Kigali ikomeje nabwo ko arimo gutera ikibuye babanjije kuvuga ngo kuzana urubanza wa ambasaderi Eugene Michel Gasana ubu ngubu babizamuye kugira ngo abanyarwanda bihugireho barongera bati Kizito yavuganaga n'abantu bo hanze kugira ngo nabyo abantu bayobye uburari abandi bati yandikiye abafaransa ibintu byose kugira ngo bibagize ko kizitavugwa Kigali abikorera iki ko bamwishe kuki badashaka ko Kigali kuki Kigali dashaka ko Kizito avugwa na gatoya Matata ijambo ni ryawe urakoze cyane madame Esperance kumbaza kibazo Kizito Mihigo urupfu rwa Kizito Mihigo ruragaragaza ubugome ruragaragaza ibyago ruragaragaza wa musaraba yaririmbye avuga ko u Rwanda umusaraba warwo ari genocide yakorewe abatutsi n'ubundi bwicanyi bwakozwe butari bwashyirwa ku munzani ngo bamenye ko bureshya ubwicanyi bukomeje gukorerwa urubyiruko cyane cyane nk'abantu babarirwa mu mashyirahamwe atavuga rumwe n'ubutegetsi buriho ubwo ndavuga cyane cyane abasoresore benshi bishwe bari mu ishyaka rya Parti Sosiyali Imberakuri rya Bernard Ntaganda ndavuga abasore bari bashyigikiye FDI bari mu ishyaka rya FDI banariyobora mu bice binyuranye by'u Rwanda bapfuyemo benshi abandi baburirwa irengero Kizito Mihigo ibyo byose byo gukomeza kwanduza izina rye bakoresha abacikacumu bagombye kuba barahagurutse bose nk'umuntu umwe abitsamuye bakageza kurengera bagatabara umuryango bagatabara nako Kizito Mihigo basaba yuko niba yanafashwe ataranishwa igihe bavuga ngo yafashe bagombaga guhaguruka bakamurengera akavuga ati niba ari umucikacumu ugeze igihe yumva mu gihugu cy'ashobora kwahunga si we wenyine si we wa mbere bagombaga guhita bamurengera ako kanya wenda izi nyangabirama zisanzwe zica ku manywa y'ihangu zikica uko zibonye zikica nta n'impamvu inahari Kizito Mihigo ntabwo yendaga kuzikuraho yendaga kubakorera mu isupu Kizito Mihigo ntabwo yakoraga mu bintu byabo namba ibi byose birakugaragariza wa musaraba u Rwanda rwikoreye umusaraba yuko twatewe n'abagizi ba nabi ndasobanura hanga Kizito Mihigo yavutse muri 1981 ariko muri 1982 Kizito Mihigo wari uruhinja Bikira Mariya yabonekeye ikibeho abantu bakunda kuvuga ibintu by'Imana abandi bakabisuzugura Bikira Mariya yabonekeye ikibeho abantu bamwara bipinga ariko biza kugira inyama abonekerwa ya Bikira Mariya ikibeho yemerwa na Vatican yemerwa na Kiliziya Gatolika mu Rwanda muri abo babonekerwa ikibeho hari umwana wari wavukiye sinaba ngo yari yavukiye mu kirugu ariko yari yavukiye hafa yari yavukiye ikibeho nyine umwana aza kugira impano ijyanye n'ibyijuru agira impano kugeza ku buryo navuga ko nka Kizito Mihigo ameze nawe nk'aho yari umwigishwa wa Yesu Kristo kuko Yesu Kristo kuva bamushyira ku musaraba agapfa azira ibyaha byacu nk'uko bisobanuye mu madini yacu nanjye ndi umunyagatolika wemera Yesu Kristo
nkemera ko Imana ibaho rukumbi nkuko kandi n'abanyarwanda bisaba nababo batwagira Imana sibo mana ndo Imana twagira umukiza nseyumva abanyarwanda turi abantu bemera Imana. Kizito rero yavukiye mu Rwanda avuka ikiroho avuka harabone harabaye ibonekerwa bya bikiramari ambabonekerwa ni ukuvuga ko u Rwanda narwara ko narwo rwahawe umugisha nubwo bikiramariya abonekera ikibeho yaje avuga ati nimusenge cyane mugiye guterwa n'amashitani. Ayo mashitani ngira ngo nayigaragaza mu magambo ya bakabarebe Mubaraka Muganga n'amagambo ya Kagame n'abandi basirikare banyuranye bagiye bishora mu bwicanyi muziko abespanyoli umujuju mucamanza wo muri Espagne yasohoye manda 40 zifata abicanyi b'ingenzi babandi bamenuje 40. Izo manda zasohotse tariki ya 6 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2008 hari gato mbere y'uko Mushayidi ava mu Bubiligi akasubira muri Afurika ni naho baje kumushimutira. Nibutse ko ejo tariki ya 5 z'ukwezi kwa 3 tuzaba twibuka imyaka 10 Mushayidi amaze ashimuswe akaba afungiye mu Rwanda yarakatiwe gufungwa burundu kandi azira ibitekerezo bye arengana. Uyu munsi tariki ya 4 z'ukwezi kwa 3 hashize imyaka 17 nuko ako tariki ya 4 z'ukwezi kwa 3 mwaka 2003 Perezida Kagame yanze ku Rwanda rusinya amasezerano ashyira urukiko mpanabyaha rukorera nahe mu Burundi. Tukuba ko Kagame n'agatiko kabicanye ibi biyemeje kwiha ubudahangarwa. Biyemeje kwiha icyo bita mu Gifaransa isosontasiyure l'impunite. Nukuba ko bihaye assurance yo kutazigera bakurikiranwa ku bwicanyi bwabo bakora anacyo bituma bica abana b'abaziranenge nk'aba mutagatifu Kizito Mihigo bamwishe babona neza kwa murenganya gusa ngo uko yaririmye indirimbo itabashimishije. Aba bantu babicanye uharwa nibo bikiramari yari yavuze ko bazatera u Rwanda bavuga ati muzasenge musenge musange musenge kandi mushyizeho mukomeje. Abanyarwanda wenda ntabwo basenze bihagije kuko igihe cyarageze abo bantu baraza baza atari kuvuga ngo ni impunzi zitashye baje bica baza birukana abanyarwanda babakura mu gihugu cyabo ku buryo abo banyarwanda bageze n'igihe bagera inyacunga ari miliyoni hafi y'abantu bahunze ubwicanyi bwakorerwaga abantu aho inkotanyi hose zaciye. Noneho bamaze gusinya amasezerano y'Arusha tuvuga ngo tugiye guhumeka nibwo Kagame aciye inyuma ahanura indege. Urumva akoze igikorwa cy'ubushitani hano ndacyasobanura ubushitani. Noneho Jenoside ntibivuze ngo iratangiye Kagame nkaho yavuze ngo agiye kuyihagarika ahubwo mu ntera amwe harimo abatekinisiye be batabarika kugeza n'ibyo Abafaransa basanze mu Bisesero hari Abatutsi bagihari bari bagenje kwihagararaho birwanaho Kagame yoherezaho igitero kikomeye bajya kwica Abatutsi bo mu Bisesero kugira ngo nabo Abafaransa nibagaruka nyuma y'iminsi 3 bari bavuze ko bazagaruka nyuma y'iminsi 3 basange Kagame yarangije kwahita. Ni ukuvuga ko ya mashitani twate yari yarateganijwe ko azadutera agatera u Rwanda cya Maria kandi tuteguza ati nyamuneka musenge mufukame musenge mugiye gutera. None se ubu kwica Kizito Mihigo si ubushitani kwica abasore bose bo muri PS mbera kuri bagiye bishwa simbuza abafunzwe barengana nitwe iki shimi muremyi wishwe nako warashwe amasasu mu mutima akaba atarapfuye bakamubuza kuvurwa barangiza bakamukatira imyaka 10 y'igifungo kandi ahubwo bamurasha ari bakomye gukatira imyaka 10. Ndavuga abana bose bamutuye mu ngu Anselme wo muri FDI ukica Habarugira Jean Damascene bose ni abantu bari bakiri bato bari bakiri mu myaka 30 ugafata umubyeyi ufite abana 4 ufite urugo umugabo n'abana 4 iragenera imine ukamunyereza umuziza ngo igitabo biritwara ingabire yanditse ari muri gereza ejo bundi ukaba waragiye muri centre de sante Shyogwe ukica ku manywa y'ihangu ukica umuhungu Siridio Dus
izina rye kinyarwanda mu mbabarire ukanyereza uwitwa Eugene Ndereyimana none umugore wakaba yabyaye umugabo yaraburi wirengera kugeza uyu munsi umugore yabyaye uyu munsi ibyo byose ni ukugaragariza ko igihugu cyacu cy'u Rwanda cyatewe nawe mashitani ataruna muri cumi nyuma y'imyaka hafi 30 none rero kuvuga ngo Kizito Mihigo barimo gukora ibintu byo kuzubaza bagahirika ikibuye kugira ngo abanyarwanda bakiruke inyuma babe bibagira ibya Kizito Mihigo nuko ubwicanyi bakoreye Kizito Mihigo iyicwa rya Kizito Mihigo ryabateye ipfunwe hari abagiye bavuga ku mbuga nkoranyambaga yuko abamwishe bahagutse hari n'indirimbo bamuhimbiye nziza cyane bavuga yuko Kizito Mihigo bazakomeza guhura bamwibuka ariko ko tuzabona n'abicuza abazicuza igihe kirekire abo n'abamwishe kuvuga rero ngo Gasana Eugene Richard Eugene Gasana wahoze ari umuntu uri ku ibere rya Paul Kagame kuvuga yuko umuntu ngo barimo kumurega yuko ngo yari ivandu umwana w'umukobwa bakoranaga ibingibi ni ibintu byo kurangaza abanyarwanda ndagira ngo mbonewe umwanya wo gusaba ko abanyarwanda birima amatwi ibingibi ni agakodyo ni twadukoryo twa Kagame none se babibonye ubungubu none se Rishari Gasana ko bavuga ko yaba yarabyaye umwana mu rugo kwa Kagame umwana bakunda kwerekana asana Gasana ahubwo ntibyaba ari ibyo ngibyo bakomeje kumuhiga nkuko n'indirimbo Kizito Mihigo yatumye bagira igihe bamwica bakaba yarafunzwe yanafungurwa bakamubuza uburyo kugeza ejo bundi bavuga ngo yashatse gutoroka akaba yarishwe muri kasho ya polisi uwitwa Mutunzi Donati nawe wiciwe muri kasho ya polisi bakabeshya ngo yiyahuye ni benshi cyane bagiye bicwa ngo nagira ngo abanyarwanda bareke guta igihe birukanze inyuma y'ibibuye leta ya Kagame igenda ihirika hirya no hino mwabonye ukuntu bagerageza kwanduza isura Kizito Mihigo bakoresheje Yolanda Mukagasana akaba ari umucikacumu wagize ibyago muri jenoside abana be barahapfira noneho barimo kumuteza undi mupfakazi wa jenoside kuko nyina wa Kizito Mihigo nawe ni umupfakazi wa jenoside umugore bamwishe muri jenoside dore y'amayeri ya Kagame yo guteranya abanyarwanda yo kubaca mu ibice yo kubagonganisha bya bindi bibujijwe n'amategeko y'u Rwanda bya bindi kabarebe yaririmbye muri bwa burusi bwe yari arimo kubwira abana bo muri Aisha akaba ari nabyo bwishongozi turuvugiye mu kanya kwa Mubaraka Muganga ibi bintu byo gufata abanyarwanda ukafata nk'ari ibigoryi ukajya uhirika ibibuye ngo abanyarwanda n'ibicucu bazakurikiza ibibuye ubuse bwo igihe basenyera amazu abaturage hariya mu mujyi wa Kigali bagasenyera abakene ngo batuye mu manegeka ibi byo kwicisha Kizito Mihigo byo wenda ntiwasanga nabyo biri muri iyo gahunda yose yo kuturangaza no kuduhoza ku nkeke ituma abantu baticara ngo bige ikibazo uko kivutse bagerageze kukibonera igisubizo ibi byose rero aho biganisha aho bijyana mbona ni amayeri yo kurangaza abantu kera i Roma abadiktateri b'i Roma ni ukuvuga abanyagitugu b'i Roma bari barashyizeho imikino yo gushyiraho aho inyamaswa zirwana n'abantu bari barakoze ikintu n'uyu umuntu agiye mu Butaliyani ikintu cya mbere abantu basura nicyo bita rokorize ni stade y'icyo gihe na arena ya Kagame icyo murabona ko na Kagame kugira ngo yubake ibitaro cyangwa yubake ishuri yagiye kubaka stade y'imikino yitwa arena kugira ngo ajye abona nyine hacururiza mwene ibyo bikino nyine ejo bundi mwabonye ko amaze kwica Kizito Mihigo yari yatumije abantu ngo bajye gufungura niba ari festival niba ari iki ibi bintu byo kurangaza abanyarwanda nibyo kubibagiza akaga barimo nibyo kubibagiza umusaraba bikoreye wa musaraba jenoside twatejwe na Perezida Paul Kagame wishe amasezerano ya Arusha akaba arimo noneho no kwica abayirokotse tumaze imyaka tuvuga guhera mu mwaka 2015 tuvuga ukuntu yagiye yica abatutsi cyane cyane abarokotse jenoside ba Rwigara Sinapuru ba Rwabukamba Veniste ba Rwisereka bose ni abantu b'abanyarwanda barerewe igice kinini mu Rwanda nka Rwisereka yabunze muri 1983 akurikiye amashuri hanze ariko kubera ibitekerezo atarahuje n'abo bicanyi b'inyangabirama bo muri FPR baje kumuca umutwe mu kwezi kwa karindwi mwaka wa 2010 ibiro biragaragaza yuko ubugizi bwa nabi bwabo nibwo bibagize none se Gasana wenda tuvuge ko yaba yari iryo vana none se umukobwa yaramwishe ubuse Kizito bishe ari uwo wari ivana ari n'uwishe Kizito
umuntu kwiye gukomeza kuvugwa akamaza mu kwizi yaza kurikiranwa mu butabe n'indi nwari ivandi cyangwa n'ishumu umuntu warufite igihugu akamaro kacyito mingo umuntu yisha umuntu rwinge umuntu arasanye imitima y'urubyiruko rw'abantu bangana nawe kwicwa umuntu nwari ivandu utamenya mu buryo aririye mu bari bwo eske muri iki gihe cy'icyunamo turimo dukeneye kujya kumva amahomvu yo kuvuga ngo gasana wahoze ari inkora mutima ya Kagame mucungira byose ngo niwe wari Ivan umurabona atari kurangaza abantu uwe neza mundi bazongera bahiri ikibindi bibu kuvuga ngo gasana ngo yari Ivan ni ikibuye bahiritse numa n'abampagarariye aho ngaho abo basore turi kumwe bi bakoze rwose bakanyunganira murakoze urakoze cyane Joseph Matata ndagushimiye ku izo ngingo tubwiye Felicien Hategekimana umuntu witwa Barafinda waramwumvise bihagije aho yavugaga ngo akarengane k'ibihekane n'ibindi byinshi yagiye avuga ukuntu yashatse kwiyamamaza ngo ari perezida wa Repubulika ati ndi kumwe na First Lady avuga ko abanyarwanda bari mu manegeka avuga ko nta ngurane babona yavuga n'ifungwa ry'imipaka none bamujyanye indera batangiye kwemeza ko ari umusazi ibyo Barafinda yavugaga muri kwa mukurikiye koko urahamya ko wumvise koko Barafinda ari umusazi ijambo ni ryawe ndagushimiye madamu Esperance ndashimira na Muzehe Matata ubwitange bwe wambabarira nkabanza nkagira ikintu mvuga ku cyakizito mihigo mbere yuko nkusubiza ikibazo cya Barafinda icyo nagira ngo mvuge ku kibazo cy'umuziranenge Kizito Mihigo washenguye imitima y'abanyarwanda hose haba mu Rwanda haba mu mahanga ndetse n'abanyamahanga nuko icyo nasobanura ndabanza gushimira abanyarwanda bari kwitabira icyunamo igitambo cya misa hirya no hino mu bihugu bitandukanye na hani wacu muri Amerika birahateganyijwe hari kizabera i Buffalo New York ejo bundi ku wa gatandatu w'iki cyumweru turimo kuri 14 kizabera hitwa Dayton muri Ohio nkaba rero n'icyabereye muri Canada cyari kirimo abantu benshi nishimira abanyarwanda bakomeza kwitabira kugira ngo twibuke uyu muziranenge nkaba nakongeraho ko ibi bintu bitagombye kuzarangirira muri za kiliziya gusa ahubwo twagombye guhaguruka nk'abanyarwanda tukajya muri za pareroma z'ibihugu dutuyemo turi benshi nk'uko turi guhagurukira iki kintu turi benshi tukerekana ko ubushobozi iri ya leta y'u Rwanda ifite amikoro ibona iyakura muri ibi bihugu turimo amafaranga babiha bahakira igihugu cy'u Rwanda kiyifashisha mu kwica bene igihugu mu gukandamiza bene igihugu ndetse no kubashyiraho iterabwoba ibyo bintu rero kugira ngo bikorwe birasaba ubwitange bw'abanyarwanda tukabyoroganiza nyuma y'ibi bitambo bya misa tukajya tujya no ku byicaro by'ibihugu dutuyemo nko kuri za pareroma tukahurira turi benshi tukabikangurira abanyarwanda kugira ngo duharanire akakarengane gakorerwa abenegihugu karangira nabyo birashyira muri ibi bya Barafinda wambazaga nta kuntu ubwo reka ngaruke ku cya Barafinda baravuga ngo umusazi arasara akagwa ku ijambo ibyo Barafinda byose yavuze twarabibonye kandi ibyo yavuze ni ukuri ariko kubera ya leta y'igitugu ya leta y'ikinyoma bagiye kumusuzumisha kubera amagambo yavugaga kandi amagambo yumvikana buriya bagiye kujya kumutera imiti bamuhindure umurwayi kandi umuntu yari muzima n'ubundi na mbere yigeze kuvuga ko bigeze kumushimuta n'ubundi bakabimukorera aba bantu rero ni abagome bafashe ubutegetsi ku munwa w'imbunda bafashe ubutegetsi ku mivu y'amaraso itagira ukuntu ingana bagizemo uruhare bakaba bumva ko umuntu wese uzegura umutwe aho yaba aturuka hose aho ko yaba ameze kose abagomba gupfa ariko nge nkarangiza mvuga nti ibi byose bakora ni ukwibeshya kandi kugeza kuri uyu munsi bakora ibi bintu bibi kugeza kuri uyu munsi munyarwanda kazi buri wese niyisuzume arebe uruhare rwe mu kwimika iri terabwoba kuko umuntu yaberetse kwabashyiraho iterabwoba mukabyemera abona ko yatsinze agakomeza gukora amahano nkaba rero kuri iki kibazo warumbaje madame Esperance nakongera kwibutsa abanyarwanda ko umubare ukora ibi bintu by'iterabwoba niwe mubare mutoya kurusha abanyarwanda baharanira ko ibintu byagombye guhinduka iwacu umunyarwanda akagira kwishyira kizana umunyarwanda akagira amahoro nta muntu umutewe rwasirira uyu munsi nkaba navuga nti banyarwanda mureke duhaguruke twirengere nubwo leta yirirwa irega abantu
ngo barashaka gukuraho ubutegetsi buriho ngo barakangurira abaturage gukuraho ubutegetsi buriho iyo niyo devoir yacu cyo nicyo gikorwa cyacu tugomba gukangurira abanyarwanda ko ubutegetsi bubica ubutegetsi bubafunga ubutegetsi bubambura bugomba kuvaho abanyarwanda bakihitiramo abantu bagomba kubayobora biteye isoni n'agahinda ibintu bibera mu gihugu cyacu ni igisebo ku munyarwanda muri iyi myaka yose ishize kumva ko umuntu agatsiko k'abantu bake yakagomba kwigira karakajyahe cyane cyane mu bugizi bwa nabi bwo kuvutsa abantu ubuzima rero mureke twese dukore iyo bwabagando ngira kugushimira madame Esperance wahagaze ku maguru yombi urarebura uvuga uti ibi bintu biba ntago nshobora kubyemera ibintu bibi bibari ibintu bibi uhagarara mu bantu babirwanya nkaba nabwira n'abandi bipfumba se cyangwa abandi bifashe magwandi ko ibyo bakora kurebera ukarekeraho ngaho na Kagame yarabyivugiye ubushize uba wongerera imbaraga wa mwicanyi uba wongerera imbaraga cya gisambo kandi kitagombye kugira buri wese nakora uruhare rwe ubutegetsi tubukureho tuzagira amahirwe yo kugira ubutegetsi buzi buzajya bumenya akababara k'umunyarwanda yaba ari imbere mu gihugu yaba ari hanze Madame Esperance cyangwa nabagenzi banje turi kumwe uje mu gihugu gishakira usohokira igishakira nta kintu wikanga icyo kintu nicyo duharanira kandi nitugira ubushake nzi ko tuzakigeraho hari abana b'urubyiruko benshi bamaze guhaguruka bakavuga bati ibi bintu ntago ari byo nongera kuvuga nti hari ikintu bajya bita zayibuka za iriya miryango yose ngo ihagarariye abacitse ku icumu bariya bose ni ibikoresho bya leta y'agatsiko ariko ibyo bakora nabo bizabagiraho ingaruka kuko igihe nikigera ubutegetsi bubakoresha bukavaho buri wese azabazwa ibyo yakoze naba yarakozwe nabi azashyikirizwa ubutabera asobanure ikibazo cy'abantu yagiye ahemukira akoreshejwe n'abagizi ba nabi ndumva ari cyo naba mbivuze urakoze madame Esperance ariko birababaje urakoze Felicien nagira ngo ukomereze gato ku cyabarafinda niba hari icyo wakongo nari nasikubajeho nacyo ya nakivuzeho ku kibazo cy'abarafinda Parafinda yagiye avuga ukuri avuga ibintu abona avuga ko ibintu byifashe akarengane kari mu Rwanda k'ibihekane ukuntu birirwa batoteza abantu bari hanze ngo nabanze b'igihugu ariko ibyo byateye leta y'agatsiko ubwoba kuko batinya umuntu uvuga batinya umuntu werekana ikintu ukuntu kimeze barangije bamukorera biriya bintu byo kusa nkaho bamushimuse ngo bamujyanye kwa muganga mu kinyarwanda buravuga ngo urushanye na w'umwana imbabazi abashaka kumurya ntago president Paul Kagame na FPL barusha umuryango wa Barafinda imbabazi kuri Barafinda ntago bamurusha babarusha kuba Barafinda ufite umugore n'abana yaba ari hari yari kumwe n'umuryango yakamenya ukuntu agomba kubaho reka ngira akantu mbongereraho umuntu yagiye kwaka kazi agiye kwaka kazi ngo baramubaza ngo ko agiye gukorana n'abantu ngo ikintu kibasobanura ko umuntu azashobora gukorana n'abantu n'ikihe arangije muri interview aravuga ati ngewe mfite abana batandatu n'umugore tumaranye imyaka irenze 16 kuba rero dushobokana tukumvikana tukagira dute nicyo kigaragaza ko nakazi mu gukorana n'abantu aka kazi nzagashobora uwo mugabo yahise ahabwa akazi baravuga bati iki kintu ni experience ahita abona akazi Barafinda nawe ufite umugore n'abana yabanye nabo akashobora kubarera agashobora gukora kimwe cyose nk'umubyeyi ntago uyu munsi leta y'u Rwanda ariyo yavuga ngo igiye kujya kumurebera ikibazo afite hari benshi bajya barwara tukabona basabye n'ubushobozi bwo kugira ngo bajye kwivuza leta y'u Rwanda nibikore icyo babikoreye ni urwego rwo kumucecekesha kubera ko arimo gukanda aho batonekara ari gukanda aho badashaka kwa kanda icyo kintu rero nakarengane abanyarwanda bose twagombye guhaguruka biri no muri ibingibi narimvuze tukabirwanya tukabikuraho aho umunyarwanda azarenga ariko hose aho hantu tuzahakore umunyarwanda kaga azagira tuzarebere hamwe ikintu cyakorwa kugira ngo arenganurwe ibingibi bitwitwaza ngo umuntu ni umututsi umuntu ni umuhutu b'umututsi ari kuba umututsi utagombye kubangamira abandi ngo kubera kuri umututsi b'umuhutu utagomba gukoresha ubuhutu bwawe mu kubangamira abandi kubangamira abatutsi ngo kubera kuri umuhutu ibyo ngibyo kuba ubwoko nta kintu bitwaye ahubwo gukoresha ubwoko mu gukandamiza abandi bantu mu kubarenganya nicyo kibazo dufite nk'abanyarwanda ariko turagenda dusatira kugira ngo tuzakibonere igisubizo ndabona ariyo nzira tujyamo madame Esperance urakoze cyane Felicien ndagushimira ibyo bitekerezo byiza uduhaye François Mutemungu ejo wundi mwabonye ko imvura yashenye kiriya kiraro cyo muri kijya muri Tanzania ariho imodoka nini zanyuraga zigiye kuzana ibicuruzwa
mpaka wa mpaka uhuza u Rwanda na Uganda Kagame akaba yarawufunze abanyarwanda akaba barimo bicwa n'inzara barabaho bate ese Kagame aremera afungure abanyarwanda baremera kumeze bicwe n'inzara nabike mwabizi ko ibyo kurya byari maze iminsi biva muri Tanzania ngufu bw'ubugari n'ibindi bindi biva Dar es Salaam ubuke ushatse kuvuga nuko igihe cyose kiracyo kizaba kitarubakwa ibicuruzwa bizahenda nge nyeka ko uriya mugabo nubwo yanze kuva kwizima ariko yakagombye gufungura imipaka ibintu biva Uganda bikongera bikinjira ariko we wa mugani nkuko barafinda bivuze ngo yafunze imipaka ngo biriya byihere byafunze imipaka byo bifunguriyo mu kirere bafunze imipaka yo ku butaka bo bafunguriyo mu kirere ubu ni barafinda bivuze barangiza ngo ni umusazi kandi ababwira ibintu bigaragara ubona ko rimwe na rimwe ushobora gusanga ari n'ukuboko kw'Imana kugira ngo ifunge Tanzania gakeya ibahe gutekereza ku Bugande nta kipfa kuba atari impamvu uriya Kagame niba avuze ngo Imana ngo ntayize ngo niba ngo ne hari ngo ngizamunyureho ariko nkeka ko izagenda imwereka sign cyangwa imwereka buke buke uriya nta ubona kuba yafunze uriya muhanda no kugira ngo iriya pressure zamuke ku ya mipaka y'Uganda genda bitekereza nayo ubona gusaka icyo waje n'abanyarwanda niwo bagumya kubihomberamo urumva ibyo kurya bizazamuka ubuzima butangire nabwo bube ikibazo dore ko numvishije ko noneho ngo bagiye no gukata abakozi ba leta ngo ibice bitanu ku mushahara wabo ngo bayajyane muri mituwere ukibazo reka kwibutise ya yandi bajyanye muri za Paris Saint-Germain cyangwa bajyanye muri za Arsenal byagenze gute ko bavuze ngo barashoye babarukera rugendo y'amafaranga avamo kuke tariyo bahindukira ngo bagiye kuzuza bize ya mituwere cyangwa ubwisungane mu buvuzi ubona ko bari abantu bazi kunyunyuza buriya mu kigega harimo ubusa bashaka gukamura rubanda bibonera amafaranga yo kwirirwa batembera mu madege cyangwa banabaho mu gihe rubanda baba bahatikirira bababeshyeshya imishinga y'abarengita nabaho dore ko burya babeshya ko babavurira ubusa ariko mu by'ukuri ubagira mu bitaro gasanga nta miti ihari ni ikibazo gikomeye cyane baba abantu mu gatsiko barikunda cyane kandi koko nibyo none se bavuga ko bakunda abanyagihugu gute Perezida muzima yabyuka ngo afunze imipaka warangiza ukigisha ngo ubuhahirane muri Afrika none se bazahahirana gute ko inzira zifunze hagasigara wenda abagenda mu ndege gusa ubwo simbizi wenda gukira ngo byibageza gukinga Kagame ko abantu bose bagenda n'indege buriya ariko buriya ni ubugome nyine nkuko nababwiye ngo Kagame yasomye cya gitabo cya Stalin cyo kwigarurira abaturage ubanjije kubicisha inzara ibyo abanyagitugu bose babikora kwicisha abantu inzara kubakenesha kubyo nta n'umwe utekereza kugira icyo akubaza kubera ko buri umwe wese abarimo kubyuka mu gitondo atekereza ikijumba cyangwa igishyimbo araho umwana we ubundi bo nta kibazo baba bafite kuko iyo bakeneye amafaranga bayavoma muri rubanda ariko ni imivumo n'imbiri uzayibona abanyagitugu bose niko bakora kandi niyo bagiye kuvaho murabibona bica benshi bisasira benshi kandi urabibona ko ariyo gahunda barimo ari nabyo ubona nka kuriya babona nk'umuntu nka Kizito uza ababwira abereka uburyo bakagombye kuyoboramo igihugu kugira ngo abanyarwanda babane mu mahoro ariko ukabona abo mu gatsiko bo hari aho abajombye usanga rero mubari abantu bo mu gatsiko ba Kigali bandika ibintu ariko ibyo bakora biratandukanye ari nabwo wabonye ejo bundi iriya destination to Africa ivuga iti bantu mujya gushura amafaranga yanyu mu Rwanda muramenye bari abagabo na abateka mutwe
nabo mutwe mu Rwanda rero barangazwa imbere n'intore zirisa izurusha kwiba niko tuzavuga ni intore zirusha kwiba kuko ntago wansobanura ukuntu umuntu yinjiye mu gihugu afite bote na Krasnikov ariko mu gihe gitoya cyane ugasanga afite indege eshatu n'amafaranga tutazi umubare bigaragara ko niwe mujura mukuru muri kiriya gihugu ariko ugasanga ngo yirukanye uriya wari sekretari muri Minedic ngo yari yerutswe 500 ninde urusha Kagame kwiba ninde urusha Kabarebe kwiba ninde urusha bariya bategetsi bakuru bakuru kwiba ibya rubanda kandi ntihagire n'ubakoraho ariko ngo umuntu ngo yakwiba 500 bamuha ngo 500 ngo agahita bamwirukana ngo yakoze ishyano ageze gute ariko mu by'ukuri mu gatsiko ho birimo birabarenga keretse batabibona njyewe buri munsi ndababwira ngo ikibazo cya Kagame na FPR ni ikibazo cy'igihe mubareke bo bonyine bazagenda bitega ingoma y'igitugu buriya nta muntu uyivanaho yo yonyine igenda yiyangisha abaturage yo yonyine igenda yishyira mu rugobo kandi keretse abadasoma ibihe ariko natwe tuba tumaze iminsi dukurikirana nabo mu gatsiko bageze aho umwana arira nyina ntiyumve bari muri rya korosi bari muri rya korosi Habyarimana yagize kuvuga ati tugeze mu ikorosi udafata arasigara Kagame na FPR nawe niko ameze ari ku muteremuko ari mu manegeka birayirwa yitirira abandi FPR na Kagame bari ku manegeka bari ku muteremuko aho barimo berekeza igihugu niko akunda uvuga ngo nta kundi ngo nubundi ngo wagize gute ngo akorera muri mwe simbizi uko bajya bayivuga na urabona ko FPR igeze aharindimuka ariko ikibabaje nuko igiye kwisasira imbaga urabona rwose ko ikibazo cyabanye ikibazo urabona ikibazo cya Kizito ni ikibazo cyaje noneho kiremerera imitima y'abanyarwanda kuba bari bibiri mu bibazo bisanzwe basanganywe kujya kongereraho izi mpfu za hato na hato buriyo bishe umuntu nka Kizito ari umuntu uvugira rubanda uba wongereye intimba mu banyarwanda kandi rero mu gatsiko bo babikorera ubushake ariko twababwira ngo hari abo bazitse badapfa nka Kizito we ntabwo azapfa Kizito ni idea Kizito ni igitekerezo kandi Kizito yigaruriye imitima ya rubanda nta muntu n'umwe uzasiba Kizito Kagame yafata ukamwibagirwa ariko Kizito ntabwo azibagirana kubera yuko yafashije benshi yomo ibikomere bya benshi ku buryo n'umuntu utazapfa kwibagirana ahubwo tuzahora twibukira mu mirimo myiza mu mirimo ye myiza mu bwitange yakoze no kuba yaratanze amaraso kugira ngo abantu barusheho kubona uburyo ibintu byakagombye kugenda tuzavuga ko yitanze nka Yesu yatanze amaraso ye kugira ngo abanyarwanda bazabane neza twabwira abantu bo muri FPR tukabwira na Kagame ko ibyo arimo akora niba atikungurira akungurira nabo yabyaye asatse yakuna muri icumu agasaba imbabazi abanyarwanda nkuko barafinda bimubwiye ati Kagame nabo muri FPR bazamura amaboko n'amaguru bakubite amabuno hasi basaba imbabazi abanyarwanda barangiza ngo ni umusazi barafinda nta kintu yavuze tutabona njye ikintu nzajya mwibukiraho barafinda yaravuze ati FPR mwebwe abo musenya abo mwasenyeye mu cyuvu cy'abakene abo mwasenyeye ku kimicanga abo mwasenyeye hehe na hehe muzi yo bagiye muzi uko babayo barangiza ngo ni umusazi ikibabaje ahubwo ni ukumya kumutabariza nawe buriya kubera yuko ubwo bamujyanye ndera bazamutera za nshinge bamuhe biriya binini bamuhindura umusazi ahubwo yari umuntu muzima kuko nta kintu yigeze avuga kitumvikana nta kintu bafinda yavuze kitaba mu Rwanda ahubwo bamugiriye ubwoba yavuze ibyo birwa bakorera rubanda ariko nkuko tuvuga ngo FPR izasiga inkuru nongere mbabwira Kagame na FPR Kagame n'abari abantu bo mu gatsiko bazasiga inkuru kandi muzabibona mubareke bagumye biteze rubanda cyo kubera icyo twababwira ibitambo bizabaho
bitambo bizabaho ku gihugu kigurwa maso turayabona amaraso ya Kizito Mihigo yaramenetse ku bw'abanyarwanda Kagame yaba ryamagasinzira ze ntago mbikeka ahubwo noneho azaburira ibitotsi rimwe kuba se yajyanye barafinda indera ubungu wa muteriyo miti bamuhindura umusazi bizatuma ryamasinzira se ntabwo bivanaho ibibazo by'abanyarwanda bakwica abantu batakwica abantu badahinduye imikorere n'ubundi ibibazo by'abanyarwanda bizahoraho bazajya babyuka abanyarwanda bazajya babyuka mu gitondo basange ka karengane k'ibihekane uriya barafinda se kikubu yavuze ega buriya igihugu cy'u Rwanda kirimo cyabyaye intwari kandi turimo turagenda tuzibona turabazibona aba ba Kizito abo ba Sekikubo turababona ba Sankara turababona ba Musaidi imyaka irashize n'imyaniko afunzwe ariko icyazira ni ukuvugira rubanda turababona abo ba Ingabire turababona abo ba Ntaganda twabwira ngo rero Kagame ashatse yashyira ubwenge ku gihe akaganiriza abanyarwanda akabasaba imbabazi bakamwereka icyo gukora kuko nta numwe hari ikintu kijya kinsetsa iyo bita abantu ngo abanzi b'igihugu ese harya umukunzi w'igihugu ninde ninde se rushundi ninde rushundi gukunda igihugu birababaza cyane iyo umuntu avuga ngo barango ni abanzi b'igihugu tujye tubwira abantu tujye tubwira izo ntore dore ko zirimo zavuze icyo zivuga hejuru y'urupfu rwa Kizito zaraciye zirarumira zaramwawe nta n'icyo zishobora no kuvuga uretse gutera iseresene tuzababwire ngo mwantore mwe mwaho muri Kagame na FPR bazagenda ni ikibazo cy'igihe ariko icyo tuzi cyo nuko abanyarwanda bazabohorwa kandi nyuma y'ibyo byose abo bose bivuruguta mu bwo bwicanye abo bose bivuruguta mu guhemukira rubanda abo bose birwa banyunyuza imitsi batwara ibya rubanda babyinira ku mubyimba rubanda bazabibazwa Kagame na FPR ni ikibazo cy'igihe mubareke bidegembye ariko igihe cyo kwishyura kizagera murakoze urakoze cyane François nagira ngo nkubaze akabazo gato k'amatsiko Kagame ko atakizerera yaba yarabonye akazi byabiterwa n'iki kuyibona urabona table d'honneur kuyibona bizamugora kuko ibinyamakuru byose mpuzamahanga biri kuri Kizito nzi ko ikibazo cya mbere yabazwa aho yanyura hose ni Kizito urabibona ikindi cya kabiri buriya mwongere mwibuke ko yajyaga agenda yitwaje utubuye yiba muri Congo none Tshisekedi arimo aragenda yifatira imitima ya biriya bihugu bimukeneye mu bakurikiranye speech yavugiye hariya muri Israel biragaragara ko Tshisekedi nawe atangiye kugenda abona ko agomba gufata ibintu mu ntoki na uriya we kumukeza suko bamukunda kumukeza nuko bari bazi gusa icyo abagezaho nari amabuye abagendana muri kaka mu twa tudege twiwe agenda bashukisha ayo mabuye igihe azaba atakiyafite muzabibona ntabwo bazongera kumutumira kandi koko ni mu gihe aho yajya mwino minsi azabazwa Kizito nzi ko umunyamakuru ikibazo cya mbere yamubaza ni Kizito kuko iby'imiyoborere myiza ibyo kuzamura igihugu n'ibiki byose hari birimo kumugora n'iyi nama igiye kuzabera yakomowe wese azabera mu Rwanda nayo irimo iramugora kuko irimo hari amakondisiyo ajyana nayo urabona ko nababwiye ngo ari mu manegeka niko bimeze kandi koko mu by'ukuri Kagame nta confidence agifite kuko izina Kizito byagiye muri media ahantu hose ku buryo agomba kujijisha akabanza akagira ibindi binakora ubwo niba azica abandi bantu ntazabura ibyo azatekinika akaba ari byo bisakuza byasakuza akabigenderaho ariko mu by'ukuri mwaka kanya kugenda kwiwe table d'honneur yiwe izamugora kuko nkuko nababwiye ahazanyura hose bagashyiramo indirimbo bahize igihugu azabona Kizito sinzi uko azabigenza nuko atagira isoni cyo gukora wa mugani naho ubundi yakagombye no kwicara mu gihugu cyo gukora n'ubwa mbere atinze mu gihugu buriya ngira ngo sinzi
ubwo bimbizi wenda hari giye no mupfumwe yaramubwiye ko indege y'ibizagwa dore yuko ejo bundi hari umuntu w'umupasiteri ngo waraguye ko bishobora kuzagenda kuri we amagone n'umunyabwoba rero buriya ibyo byose arabitinya ikintu giye cyintangaza nuko abantu bica abantu abantu babicanye batinya gupfa cyo kibabazo cyane murakoze urakoze cyane François kuri ibyo bisobanuro duhaye abitwa ba mudapfumura abitwa bande bose bari yo ngiyo barafumbira amashyamba ya Kongo nta kundi twabigenza abitwa ba mudapfumura abitwa bande bose bari yo ngiyo barafumbira amashyamba ya Kongo nta kundi twabigenza Ibanyarwanda abanyarwanda kazi mukomeje kumva radio bumwe Joseph Matata wakurikiranye n'amagambo ya muganga Mubaraka umujenerali wa Kagame aho yishongora akavuga ngo abanyarwanda ngo bagiye gufumbira Kongo avuga cyane cyane abanyarwanda bishe ese kuki bagomba kwirata kwica abanyarwanda ndagira ngo ugire icyo ubwira abanyarwanda bakurikirana n'adi umwe icyo wumvise isomo wabonye abanyarwanda bakuramo sinzi ko navuga ni ako ari isomo icyo uriya mu generali w'umwicanyi bakagame yashatse kuvuga ijambo ni rya Joseph Matata urakoze cyane madame Esperance kumpa ijambo uriya generali Mubaraka muganga yanyibukije amagambo abanazi bo kwa Hitler Adolf Hitler wa munazi w'umwicanyi w'Ubudage yakoreye abayahudi yanyibukije ijambo yakundaga kuvuga ko ngo niyo yakwica abayahudi ngo nta muntu n'umwe uzabyutsa agatoki n'umwe ngo abarengere ngo kubera ko mu mwaka w'1915 abaturk uvuga abantu batuye mu gihugu cya Turukiya hari udutsiko twabajemere bo bitaga rejeme turk navuga ko nabo bari bameze nka ziriya nkotanyi bamaze gufata ubutegetsi muri Turukiya baje kwica abo bita ba Rumeniya za Rumeniya yari minorite y'abakirisitu yari ituye muri Turukiya n'ubu yari ituye muri Turukiya nyine uretse ko Rumeniya none ubu isigaye yigenga akaba rero icyo gihe barabishe nka biriya nyine Kagame akomeje gukora mu Rwanda Kagame yaje asanga mu Rwanda ikibazo cy'amoko kirimo kurangira ariko arongera gisubiza ibubisi avanga mu ntunzi z'abatutsi zitahutse ariko nta kintu kinzuri cyabaga uburenganzira kugira ngo batahuke baduteza ubwicanyi bityo umukuru w'igihugu amaze gusinyana amasezerano uyu mugabo rero Mubarak Jenerali Mubarak muganga yavuze ijambo ribi rikomeye ngira ngo no mu nyito y'iki kiganiro turi gukore iryo jambo rize kugaragara muri titre mu nyito y'iki kiganiro yavuze uko ngo generali mudacumura Sylvestre mudacumura ngo arimo gufumbira amashyamba ya Kongo nibwo bwa mbere nakumva umunyarwanda ashimishwa n'uko undi munyarwanda yahindutse ifumbire ubundi twese na Mubaraka arimo twese umubiri wacu uzahinduka umukungugu nibyo bita mu gifaransa ngo somme de poussière notre numero a la poussière no muri bibiliya biranditse ko abantu ari umukungugu bazasubira mu mukungugu ibyo bikavuga yuko umuntu iyo yitabye imana bamushyingura mu butaka akazahinduka umukungugu nawe kuba niho Mubaraka ashimishwa no kumva ko umujenerali mugenzi we w'umunyarwanda wakoze akazi ke uko bikwiye igihe yari akigakora kuko mudacumura yumvise ibigwi by'abantu by'ababa uri bamuzi mudacumura yari yabahinduje umugore we n'abana mu Burayi umugore mu burenganzira bwo gushaka undi mugabo aravuga ati ngiye gushaka guta izi mpunzi kubera iki kubera ko impunzi Kagame n'abo bambari be babicanye amashitani navuze yavuye i Buganda kazaje kumara abantu yageze muri Kongo bica impunzi bahasanze kandi izo mpunzi nabo zari zabateye zabarwanyaga gusa kuri bo bagomba kujya kubica kuko ariyo gahunda yari afite bafite i Buganda bajya gutuma haba miliyoni z'abantu bakagera inyacyonga bakahuzura
bakayicirwa n'inzara n'ibindi bibazo byose twamenye nuko batashaka amahoro y'umunyarwanda noneho tugize n'amahirwe arusha bumvikanye Perezida Habyarimana agasinya amasezerano nayo Kagame yaciye inyuma aragenda hamwe indege urumva ko ari umugambanyi ninde ugambanyi mu Rwanda ni Kagame ninde mwanzi w'u Rwanda ni Kagame noneho mu nteramo tuvuge ko Merende yateguye interahamwe ishaka kugira ngo bazica Abatutsi wasobanura ute ko Kagame yujujemo abatekinisiye be bakagira n'igihe aribo basigaye bayobora interahamwe wari uzi ko mu nteramo hari aho ku mabariyeri abantu ba Kagame aribo bayoboraga ayo mantuza bayoboraga ubwicanyi kandi ari abasirikare b'inkotanyi bashinzwe gushishikariza interahamwe ubwicanyi ibyo nibyo Kagame atinya ko bacitumi ngo baririmba icyo Kagame atinya ko abanyarwanda bose bagira ubwisanzure mu bitekerezo no kuvuga amakuru ku bintu byagenze ene cyituma za gacaca bazipfumisha uyo Mubaraka icyambabaje mu magambo ababaje ateye n'agahinda ku buryo saba abanyarwanda batazongera gukomera amashyi umurwayi wo mu mutwe nk'uyu nguyu uvuga ngo abanyarwanda ngo hari umwana w'umunyarwanda mwene kanyarwanda waremewe gufumbira amashyamba ya Kongo none ejo bundi se ko Kizito Mihigo bamwiciye muri kasho y'Iremera ubwo nuko ko n'abanyarwanda nabo bazajya babyara bafumbira za kasho za polisi ya Kagame nuko ko abanyarwanda bagiye kubifumbire y'amashyamba ya Kongo bakaba n'ifumbire ya za station de police muri za kasho zaho bakajya babica bagafumbira nyine izo za station de sante ko ariko gasaba kuri yafumbiye gasaba kuri wari perezida nako wari muganga wavuraga perezida Paul Kagame nawe bamufumbije station y'Iremera yiswe n'umupolisi nkuko bishije mu Kizito Mihigo barangiza bagatangira gupaca paca babeshya barimo kuvuga bajya gushaka umwavoka ngo naze ngo ajyeze kuvuga ko yamubonye umunyamakuru wari umaze kuvuga ko yamubonanye ibikomere baramunyereza bumvise bisha kujya baramurekura bamutegeka yuko ngo ajya gusobanura ukuntu umuntu yahura umubiri we cyangwa intumbi igomba kumeneka igomba gukora ibikomere nkaho ukajya ngo yari ahari ibyo byose ni ibintu byo kubeshya uyu Mubaraka rero umuganga aya magambo y'ubwishongozi ni nkawe navuze y'abanazi bo kwa Hitleri wumvaga ko umunyarwanda cyangwa se wumvaga ko umuntu nta gaciro afite nta na rimwe umunyarwanda nta na rimwe mwene kanyarwanda nta na rimwe bene kanyarwanda bagenewe kuba ifumbire ibi bintu imvugo y'ubwirasi ya yindi kabarebe yavugaga umunsi Kagame atuma abicanyi bakajya kwica Patrick Karegeya bavuga ngo hari umugabo waguye mu kimaniko nk'imbwa kubera ko bamunigishije imigozi nk'uko za nkite zabigaragaje yari abahunze ntiyari yabateye ibyo byose ni kugaragariza ko dufite ka gatsiko kaba ya mashitani Bikira Mariya yavuze ya yandi yavugiye ikiriho ya mashitani umwana wa Bikira Mariya Kizito Mihigo Aziz uretse ko we nibura amahirwe afite ari umutagatifu ayo mashitani ntabwo tuzi amarimba azakwirwamo ntituzi igihugu azajyamo ntabwo nubwo tuzi umuriro utazima aho bazakwirwa ibi bintu birababaje kubona umunyarwanda ahagara imbere y'abandi banyarwanda akavuga ngo umunyarwanda yabaye ifumbire iyi mvugo ikwiye gucika nizere ko tuza kuyizirikana dushaka inyito y'iki kiganiro murakoze urakoze cyane Joseph Matata ndagira ngo mbasomere ibintu na commentaire nsomye ikinyamakuru Umuseke nicyo cyanditse ko ngo bitaro by'Indera byemeje ko ngo barafinda ari umusazi hari umuntu rero wanditse kuri commentaire kandi ikinyamakuru Umuseke ari cya Kagame arandika ati ubundi amakuru y'umurwayi ntabwo ajya mu bitangazamakuru keretse ari umurwayi ushatse kubitangaza ati nibi byatangajwe n'ibitaro bye ngo by'Indera koko iki ni icyaha gikomeye mu mwuga w'ubuvuzi ati kirazira gutanga amakuru y'umurwayi ibyo nibyo banditse aha undi arongera andika ati abaganga ntabanga bakigirira abarwayi ati bavuka basigaye bashyira mu itangazamakuru ibyo bemeza ko baguye n'abakiriya babo abayobozi bakuru ntabanga bakigirira ababungirije mu bintu byagombye kubahirizwamo imibereho bwite y'umuntu abazima basigaye bakoronga abamaze gushyingurwa iby'abashakanye byo bihora mu itangazamakuru
unizere ko ubutaha tutazasoma hano nibivuye mu ntebe ya penitensi. Undarandika ati ibyo uvuze rwose nange numiwe, nizere ko amategeko iruhande twigishwa isomo rya legal ethic na professor Ingagi ubusiga yari umucamanza mu rukiko rw'ikirenga, ngira ngo wamubaza ibyirangirwa avoka utagira isoni sinzi cyasubiza. Ubwo mperuka professor Ingagi yari umuntu w'inyangamugayo uri jiste, ngo ntibibaho ko avoka atangaza icyavuganye n'uwo yunganira kandi n'amategeko aramurengera, kuko kuba avoka abaganga n'abapadiri rwose amategeko ngo ibyo kuba avoka n'abapadiri amategeko irabiteganya. Ati ubundi umuntu uyirenzeho urugaga rw'abavoka wita rumwambura lisansi, abaganga nabo nuko nta burenganzira bwo gutangaza situation ya sante y'umurwayi mu gihe atibahereye uburenganzira. Iyi nta leta irimo, uko leta iba igomba kubahiriza etat de droit. Iyo bitakimeze gutyo rero sinzi uko umuntu yabyita, nakumirwa ko yarihuse atabonye ubutegetsi bw'inkotanyi. Ibyo nibyo abantu bagiye bandika bakurikije ibyo ibitaro by'Indera byatangaje kuri Barafinda, bavuga ko ngo yaba ari umusazi. Banyarwanda kazi rero mukomeje kumva radio umwe. Mbere yo kugira ngo dusoze ikiganiro, hari abantu batwandikiye batubwira bati mutabarize umuntu witwa Evode mu minsi yashize bavuze ko ngo yakubise umukobwa, bavuga ko ngo agiye kujya muri ribu, ariko kuvuga ko ribu yamuhamagaye. Hari amakuru yavugaga ko ngo yabuze bakajya kumushakira iwabo, bahageze nabwo nta kindi kintu cyakurikiyeho, ariko bakavuga bati nta wuzi niba Evode agihumeka umwuka w'abazima. Ayo ni amakuru batwandikiye. Indi nkuru dufite batwandikiye bati mudufashe uko bishoboka ngo abana bigaga muri kaminuza Ines Ruhengeri bivuga ko bari mu itsinda ribyina imbyino gakondo, ngo abantu baheruka agakuru kabo ku itariki 13 z'ukwa kabiri, ngo kuva ubwo kugera uyu munsi ntawe uzi iyo ngo babatwaye. Abana rero ngo bagera kuri 24 ngo barabuze abana bigaga muri kaminuza Ines Ruhengeri, imiryango yabo iratabaza kubitazaho aba bana bose aho baherereye. Namwe banyarwanda kazi mwumve abanyeshuri bose 24 bagize gutya bakabura bigacecekwa, ni ikibazo gikomeye. Ese abanyarwanda bazakomeza baburirwa irengero uko bwije uko bukeye bicecekwe bibibanga? Abanyeshuri rero nabo gutabarizwa, na Evode nuwo gutabarizwa. Nubwo bamwe bavuga ngo Evode ngo yarahemutse, ariko nibyo twaze tuvuga kuri radio umwe, nta muntu ugomba kwamburwa ubuzima bwe. Na Barafinda rero banyarwanda kazi, Barafinda wahagurutse akabavuga ukuri, akavuga maye ko igihugu cy'u Rwanda FPR yagishyize mu manegeka, akavuga abahurirwa irengero, akavuga akarengane k'ibihekane. Yari afite abana 10 abahahira, ubungubu umugore wari mu kangaratete, Barafinda bamuhinda umusazi kandi ari muzima. Ahubwo nyengira ngo rarushinge rwa rukwiriye guterwa Paul Kagame n'uyu murwayi. Abanyarwanda kazi rero muhaguruke mutabarize Barafinda yari umugabo utunze urugo rwe, uhagaze ku kuri ko ni ukumutabariza. Mu gusoza rero ndagira ngo mbaze Felicien, ndagira ngo utubwire niba hari icyo wongera ku kiganiro, ijambo ni ryawe. Ndagushimiye Madame Esperance, ndashimira nabo bakoherereza ubutumwa. Nanjye hari umwana witwa Mubyeyi, Umubyeyi Jeannette uri mu Rwanda, unyoherereje message avuga ati nshima ibiganiro bya Radio Ubumwe, nshima impirimbanyikazi Esperance ndetse na bamatata n'abandi. Ati muri iki gihugu cy'u Rwanda dufite agahinda gateye ubwoba tudashobora kuvuga,
tudashobora kugira umuntu dutakira twapfiriye mu nda. Ati bitewe n'iyicwa rya Kizito Mihigo n'abandi baranyerezwa bakicwa, ariko twabonye ko iyi leta y'igisuti ari nta mpuhwe. Iryo ni itangazo ry'uwo mwana w'umukobwa yohereje. Icyo yenda mvuga kuri iki ngiki, ndagaruka kuri ibi bya Mubaraka muganga. Ubwo FPR abantu bagize FPR bari impunzi z'abanyarwanda zabaga mu gihugu cya Uganda, ziganjemo impunzi z'abatutsi. Genda bivuga nkabisubiraho. Ntago bari bafite akaga ngo leta zari ziriho zibasanga iyo bahungiye bajye kubica, bakoresheje uburozi, bakoresheje intasi, bakoresheje ibintu byose, cyangwa no kujya kubashimuta ngo bagarure mu Rwanda. Ariko biteye isoni n'agahinda kugeza kuri uyu munsi, iyo ubona umuntu uvuga ngo afite ipeti rya generali ajya mu ruhame rw'abantu akigamba ngo abandi banyarwanda bahunze ngo bagiye gufumba, ngo barimo bagiye gufumbira amashyamba ya Kongo. Kuva muri 1996 batera igihugu cya Kongo bakajya kwicira impunzi, ntibigeze babyicuza nk'uko na Kagame yabyigambye, na n'ubu umugambi uracyari wa wundi. Ntabwo ariho gusa no mu bihugu by'amahanga, murabizi ko Karegeya yiciwe muri Afrika y'Epfo, ari no mu bantu bafashije iriya leta kugira ngo ibe yicaye aho yicaye, n'abandi n'abandi. Icyo navuga Madame Esperance, kimbabaje njyewe, nga y'Abanyarwanda, iriya ni leta y'agatsiko y'amabandi yaje atafite ikintu na kimwe azi. Hari abagabo babafashije kugira ngo bamenye uko ubutegetsi bujyaho, bagire uko bamenye uko ibintu bikorwa. Ntabwo nakwirirwa ndondora amazina yabo, murabazi ni benshi bari hano mu bihugu by'amahanga. Igiteye isoni n'agahinda n'uko abo bagabo baje bagasa nk'abahebera urwaje, kari agatsigo bigishije ibintu byose barangiza kakabivuna bakiruka, bakaba bumva ko batashobora kurebera hamwe ikibazo cyugarije igihugu n'abanyarwanda muri rusange, ngo noneho bavuge bati iki kintu turakizi, tuzi imva n'imvano yacyo, noneho abanyarwanda babashyigikire barebe ko bakuraho ibi bintu bibi, noneho tugashyira imbere ibyiza. Bakaba barashyisemo kuruca bakarumira, bakigira munsi y'ibitanda, bakumva ko ngo bahebeye urwashe. Ibyo bintu ni ikinegu, ibyo bintu ni igisebo. N'aya maraso y'abana b'abanyarwanda agenda ameneka ntago zabarwa kuri Kagame wenyine, na buri wese utagira ikintu akora kugira ngo arengere abandi, aya maraso azamubarwaho. Ibyo bintu ndabivuga nkabisubiraho, ikintu yari ikintu kibi, uba ugomba gufatanya n'abandi mugahagarara ku maguru yombi, mukavuga muti iki kintu ni ikintu kibi, cyane cyane ikintu kirebana n'igihugu, ikintu kirebana n'ubuzima bw'abantu, mukakirwanya, mukimika icyiza mwese mwishimira mwibonamo. Ntabwo tuzamira nka ba bagabo mbwa ibintu binanira bakavuga ngo bazabiraga abana babo, ibyakunaniye ukavuga ngo uzabiraga undi, cyangwa ukamera nka wa mwana batuma batigenda ujye kuzana ikintu hariya, yarangiza akavuga ngo nimutume mukuru we cyangwa nimutume murumuna we. Ibi bintu nagahoma munwa, ibi bintu n'urukoza soni Madame Esperance. Ngarutse rero kuri icyo ngicyo wavugaga cya Bwana Barasinda, ni umunyarwanda kandi nongera kwibutsa iyi leta kuvuga ngo Barasinda butanze ibitekerezo bye, ngo bagomba kumutera inshinge zimucecekesha cyangwa bagomba kumwica nk'uko bishe Kizito. Ntabwo ibi bintu bikuraho ikibazo kiriho, ahubwo Kagame ibyo agenda akora bigenda birushaho kugira ngo abantu barusheho kugira uburakare, ndetse barusheho no kumutinyuka, nk'uko yivugiye ko umuntu yumugejeje ku rukuta nta handi hantu ahungira agusubirana inyuma. Icyo nshaka kuvuga ni iki, iyo witegereje ukareba muri iki gihe ukuntu ibintu byifashe, iyaba ari umugabo watowe n'abanyarwanda, ari umugabo abanyarwanda bishimiye, mujye murebe yatarabukiye nk'aha nagiye, murebe ingegera ziba zimuri iruhande zimeze nk'imbwa z'imisega, ntabwo navuga ko ari imbwa z'impigi, zigenda zimukikije zisa nk'iziyabuza. Kubera iki? Kubera ubuhema akora, kubera ubwicanyi akorera abanyarwanda, nta cyizere na kimwe afite, nawe ubwe nta cyizere na kimwe afite cyo kubaho bitewe n'ubuhema akora. Nawe ubwe ntiyiyizeye, nawe ubwe ari mu manegeka, yaranegekaye, nawe afite ibibazo, nubwo abanyarwanda babigiramo uruhare kubimwongerera. Ndangije rero mvuga nti banyarwanda, banyarwandakazi, ibikorerwa abanyarwanda ntabwo ari Perezida Paul Kagame ubikora wenyine, uretse kuheka impyisi ntuyigeze iyo uyigeza itakuriye, abakoresha na barabica. Ariko igihe kizagera buri wese abazwe uruhare rwe, nta muntu uzitwaza nk'uriya wahoze ari ntuza umukuru wa polisi rurayi cyangwa abadani munyuza ngo ibyo bagiye bakorera abanyarwanda ni Kagame wabikoraga. Ndangirije kuri iki Madame Esperance, Ivode wavuzeho nubwo mu Kinyarwanda baravuga ngo ikigoryi cyawe ntukakibone ku cyago, twumvishe ubushize bavuga ko Ivode Uwizeyimana ngo yakoze ibyaha na Perezida Paul Kagame yarabivuze mu nama, ngo ntabwo ari ubwa mbere yarakoze ibyaha, nta nibaza ukuntu umuntu akora ibyaha ntanabibazwe
noneho bakagira ubwo bajya kubimubaza ruko abikoze inshuro nyinshi. Uyu munsi rero kuba yarakoze ibyaha kubigiye babivugiye nta gutuza irengero rye, iba yarafashwe yarafunzwe, iba yaranyerejwe, iba yarapfuye, ivode nta makuru ye tuzi. Icyo kintu ni ikintu FPL yagombye kubazwa, umuntu iba yakoze icyaha baba bagomba kumugeza imbere y'ubutabera bagasobanura icyaha yakoze akiregura, yahamwa n'icyaha yakoze akabihanirwa. Icyo kintu twe nicyo twemera, twemera ko ubutabera bwagombye gukora akazi kabwo, nubwo iwacu mu Rwanda nta butabera buhari ahubwo hari ubutareba, ariko ibyo bintu twe turabyemera. Umunyacyaha uwo ari we wese ntago yagombye kwicwa kubera ko mu Rwanda nta gihano cy'urupfu kikiriho, yagombye gushyikirizwa ubutabera hamwe n'ibyaha agakatirwa igihano kingana n'ibyaha yakoze. Ariko iyi leta irica, iranyereza abantu ikabica, ikazana tekinike zitandukanye. Ndarangiza rero nongera kubwira Abanyarwanda ko bifatanya n'iyi leta mu guhemukira Abanyarwanda, ibi bintu bizabagiraho ingaruka, bagombye kwitandukanya nayo igihe n'iki, bakifatanya n'Abanyarwanda guharanira ibyiza by'umunyarwanda, ibyiza by'igihugu muri rusange. Ndagushimiye Madamu Esperance. Urakoze cyane Felicien, ndagushimiye cyane. François Mutemungu. Urakoze Esperance, nanjye nasoza nongera kubwira Abanyarwanda gukomeza kuzirikana imigambi, imigabo n'imigambi bya Kizito Mihigo, gukomeza gufata mu mugongo umuryango we, tubwira abantu bose ko nibiba ngombwa ibitambo tuzabitanga kugira ngo Abanyarwanda bagire amahoro, nibiba ngombwa ibitambo bizatangwa kugira ngo igihugu cy'u Rwanda Abanyarwanda bazongere babane mu mahoro. Nk'uko bajya babivuga ngo wima igihugu amaraso imbwa zikayanywera ubusa. Nahoze numva uriya generali Mubarak ahavuga ngo mudacumura ngo arimo arafumbira ishyamba, biriya nakubwiye ngo muri FPL ntacyo batazanye. Nawe tekereza generali muzima, ubwo se abo birwa bica bose kuva za 90 batera bica abantu, ubwo bose bafumbiye, urabona ko bafite ikintu. N'abasazi nababwiye ngo igihugu cyaraziwe n'abasazi, sinzi igihugu cyose kirarwaye, ahubwo bari nibo bagombye kugendera. Abantu nka ba Mubarak nibo bagombye kugendera aho kujyana yo barafinda, kuko nibo bafite ikibazo. Cyo kuba navuze ngo ibintu byose biri recorded muzajye muribika, hari abantu sinzi amaraso amaze kubarenga, niyo mpamvu na ntacyo batinya kuvuga. Uzumva akabareba akangururira urubyiruko ngo urubyiruko rw'abana barokotse genocide ngo bagomba guhiga abana b'abahutu, ngo iyo bari hanze ngo barimo bariga ngo baratsinda cyane ngo basoba bafite amafaranga. Iyo utangiye kubona abategetsi bakomeye mu gihugu hari ibintu badatinya kuvuga, uhita ubona aho berekeza. Niko kwa kurindimuka kw'ingoma, kandi niko bigenda. Mutegereze nibigiye gitoya, bari abose ayo magambo baba bavuga nayo kubiba amacakubiri mu Banyarwanda, nayo kubiba umwiryane mu Banyarwanda, ayo by'abantu bagombye kwamagana. Njya ngaruka nkabwiriza intore nti ese ko mu kigiki abantu barimo kuvuga ibintu nka biriya, mutekereza ingaruka bigira kuba ku muryango nyarwanda. Turabwira ngo ntagaro gahanze uko bizagenda kose, Kagame na FPL bazagenda. Nge mbibwira Abanyarwanda iki kintu ni ikintu abantu bagomba kumenya, Kagame na FPL bazagenda, ariko u Rwanda n'Abanyarwanda bazahoraho. Icyo kintu abantu bagomba kukimenya, bakirinda kwandavura, bakirinda kwijandika muri biriya bintu leta FPL ibasaba, kuko FPL na Kagame bifuza ko abantu bose mu gihugu babicanye. Ubwo rero ni ukuvuga ngo naho Abanyarwanda utangira kureba ko ibintu uko bizagenda kose, abari mu bibiliya byose bazayibazwa. Abo ba Mubarak bishungura ku bantu ngo barimo barafumbira amashyamba, biriya ntago bibaho k'umuntu nk'uriya uri kuri ufite titre nk'iriya kubavuga ibintu nka biriya. Bikwereka ko abantu ari ababarubari, sinabyita ngushyise. Evode yaravuze ati amabandi yitwaje intwaro yafashe igihugu, ikindi mwarimu yategejeho ni ikihe? Ni ibi ngibi, kwica abantu nka ba Kizito, gufunga abantu bababwira uko bakagombye kuba bayobora rubanda,
bakaza bagacecekesha bihaye imana amasengero bagafunga bagatwara ibyo ya rubanda niko bigenda y'igihugu kiguye mu ntoki z'abakriminali niko bigenda nyine nta kindi mugomba kubategerezaho uretse imfuza hato na hato gufungwa kwa hato na hato kurenganywa kwa hato na hato akariyo mpamvu dusaba abanyarwanda ko aho bari hose duhere ku izo ntore tuzibwira ngo bararye bari menge kuko ibyo bakigikira aho imo byerekezamo barahabona nta nisone nge ntiyeka ko intore zagatangiye kubona ko abo basebuja bakorera ntaho bataniye n'abanazi kuko ibintu barimo bavuga mu gihe cya Hitler byaravuzwe aho abantu bamwe bitwa udusimba bitwa udukoko bakagira gute ngo bemo barafumbira ibintu nk'ibyo ngibyo ni mvugo mu Kinyarwanda bita ganyandagazi itakagombye kuvugwa n'umuntu w'umujenerali cyokora ntacyo wabarenganyaho umuntu atanga icyo afite kandi ngo umwana apfa mwiterura bari abantu binjiye mu gihugu nabo hari uruhare babigizemo muri ya maraso yamenekaga nibyakurikiyeho nyuma yabyo mayibona ikindi rero bagomba umurage bazasigira rubanda nta wundi uretse kuba barimo kuryanisha cyangwa bashaka kuryanisha dore ko babitangiye kiriya gahunda ndende bafite kuri bo umunyarwanda ntacyo babwiye nibo bo mu gatsiko n'imbunda zabo ubundi hakaba abantu bake bakize ubundi hakaba n'abaja birwa bapfukamiye niko nicyo gihugu bashaka niyo gahunda ya Kagame na FPR kubera ko abashatse kwirwanya n'ubundi bari muri FPR banayishinze utarapfuye yarahunze utarahunze baramufunze bikwereka ko FPR ifite gahunda ndende yo kugira abanyarwanda baja no kubagira ingaruzwa muheto mu gihugu cyabo ubundi bo bakiberaho ariko twabwira ngo ni by'igihe gitoya FPR na Kagame ni ikibazo cy'igihe ibindi byo turimo turabibonaho byerekeza ko ubundi bajya bavuga ngo bazaba bakiriho bazabona uburyo FPR izagenda kandi bizabufinda murakoze cyane mbere yo kugira ngo mbe irambo Joseph Matata hari inkuru yindi kuko ngo mu Faransa abanyarwanda bigaragambije ngo bamagana inama izakira bakana genocide ibi bintu rero mwumvise inama izaba muri Sena y'Abafaransa ku itariki ya 9 hazazamo Jidireva ndagije imana ibuka bose rengera bose ndumva harimo na Sharonana na ndakeka na Mukwege bazaza kuvuga kuri garake ibi bintu bihuriye na genocide none bahagurutse zayibuka zijya kwigaragambya ngo barimo barahakana genocide barimo barapfobya genocide ejo bundi bishe Kizito baramugotora bamukurica rubozo umwana wigishaga amahoro izi zibo zayibuka ntizigeze zivuga ariko none batangiye kwamagana abafaransa kubera iriya nama izabera muri Sena ngo abantu banditse ibitabo ibiriya bihuriye na genocide koko Joseph Matata mu gusoza nagira ngo wenda ibindi twabivuzeho cyane iyi nkuru tuzayigarukaho mu mbabarire ariko ntabwo twarangiye atayivuzeho nagira ngo Joseph Matata agira ikintu ayivugaho kuko ndabona intore zasaze zasizoye ngo zirajya kwamagana abafaransa urakoze cyane kumbaza iki kibazo kijyanye n'inama kuko mubizi umujura atinya induru umwicanyi atinya ko bamuvuga bakarondora abantu bose yisha umurozi atinya ko bavuga abantu bose bo ku gasozi cyangwa bo mu karere bishwe n'amarozi birumvikana ko n'impyisi nayo itinya induru kuko iyo yibye igateruye ingoma ibitinya nyine icyo ibyo cyose ibitinya ko bayamagana niyo mpamvu rero abicanyi ya mashitani twavugaga yavuye Uganda barangwaje ngo aratashye mu Rwanda yahagera akaduteza kariya kaga kose kugeza n'uyu munsi akica inzira akarengane nk'abakize ito mihigo ikintu cya mbere ati kugira ngo azashobore kuramba agomba gucecekesha abantu bose bashobora kuvuga ukuri ku mahano bakoze yewe n'ababari mu bwabo abo bose basetse ndashonga bavuze amahano y'inkotanyi bari ndetse honeste bari bahoze mu nkotanyi ba rwisereka Andre Kagwa abo bantu bose bahoze muri FPR
na ba mushahidiye bavuye muri FPR barangiza bakayamagana bakavuga ko yakoze ibintu bitari byo. Abo bantu bose bahuye n'uruva gusenya bose barahohotewe. Mukwege Dr. Mukwege wabonye igihembo cy'amahoro ku isi cyo bita Prix Nobel mu Gifaransa, akaba yubashwe ku isi yose. Yewe ubanza ari nawe munyarwanda nako ari umwirabura hari wo muri Afurika ukibona, ubundi abandi wenda bari Abarabu wenda nabo bafite uruhu rwera, abandi barabasuye kuba naho Mukwege avuga ati hari raporo mapping. Raporo mapping ni igitabo kinini cyane cyavuze ukuntu inkotanyi zagiye muri Congo zikajya kwica bene wa zikajya kwica impunzi z'Abanyarwanda, nta hantu yigeze biba mu Rwanda na kera. Iyo umuntu yahungaga umwami nta na rimwe bigeze bajya kwica impunzi aho zahunze, nta na rimwe. Repubulika ya mbere ya Kayibanda Gregoire, nta Repubulika ya kabiri ya Habyarimana Juvenal, nta nubwo bigeze batera, nta nubwo twigeze twumva ko hari umuntu w'impunzi y'umututsi bagiye gushimuka i Bugande, ntabwo twigeze tubyumva, nta marozi bigeze bohereza hanze. Nk'uko mugenzi wanjye mutuye muri Francois wahoze ari Sabana, ntabwo byumvikana. Byumvikana ko barafinda bavuga yuko ngo ari umwicanyi, ntibyumvikana yuko utinya yuko inama ibera muri Sena. Hano abasore bo muri Jambo bashatse gukoresha inama hano yo gusobanura ku itegeko bari bagiye gutora hano mu Bubiligi. Itegeko ryaje no gutorwa ariko ritorwa rihindutse, bahinduyemo ibintu byinshi byo kugira ngo iryo tegeko ritazaba intandaro yo kuza abantu kuvuga ibyo batekereza cyangwa kugaragaza amateka y'uko ubwicanyi bwageze mu Rwanda. Ntabwo rero ibi byo kwamagana abantu bo muri Sena mu Bufaransa ngo nibacecekesha abantu, ni wa muco wo kugira ngo bihasirane, wa muco wo kugira ngo bakore ibishoboka byose batazana, ni wa muco wo kudahana, niyo barimo korora, niyo bari gukomeza kwigisha. Ikibabaje rero ni uko bakoresha iyo miryango y'abacikacumu yayibuka AEG abavega agahozo. Iyo miryango y'abacikacumu yagombye kurwanira ko ubutabera bugera kuri buri wese, ahubwo noneho bakayikoresha kugira ngo barebe ko iyo miryango y'abacikacumu yabakingira ikibaba ikapfuka umunwa abasigaye bose kugira ngo ukuri kutavuga. None se Judeva ahuriye no guhakana, Judeva yasobanuye yanditse ku bwicanyi bwakorewe Abahutu n'ubwakorewe Abatutsi, kuko ni nawe wagaragaje biriya bintu, ni nawe wagaragaje kiriya gitero Kagame yagabye mu Bisesero ajya kwica Abatutsi bari barahungiye. Ni ukuvuga rero ko Judeva Sharonana barazira ko ari abanyakuri, nk'uko Pierre Peya nawe yazize ko ari umunyakuri kandi si we wenyine. Niba utaka igitabo cya mbere Pierre Peya yanditse yacyandikanye na Mushahidi Deogratias baragifatanye mu mwaka w'ibihumbi bibiri hashize imyaka makumyabiri. Niba utaka Ruzibiza w'umusirikare w'Inkotanyi wanditse igitabo cye cya mbere mu mwaka w'ibihumbi na gatanu amaze gutanga ubuhamya mu Bufaransa ari nabyo byaje kubyara manda icyenda, manda zo gufata abicanyi bo muri FPR Kagame yakoresheje bahamira indege banategura n'ubundi bwicanyi, ari nacyo ari nabyo umujuju wo muri Espagne nawe yaje gutanga manda 40. Ibi ngibi byaribuka gukoresha abacikacumu ubakoresha kugira ngo bakingire ikibaba abicanyi bo muri FPR, abicanyi bakoze amahano bakagira uruhare mu kwica Abatutsi n'Abahutu n'Abatwa n'Abanyarwanda bose muri rusange n'Abanyekongo. Nicyo ngicyo naho barasinda, we ntabwo ari umuntu wa mbere bajyanye imbere bagiye kumwonona. Hari umugabo wari umusirikare witwaga Innocent Byabagamba. Innocent Byabagamba yari umusirikare waje guhunga ahungira za Burundi igihe bahigaga bakurikiranye uwitwa Bertin Murera na Ben Rutabana. Bamaze guhunga Ben Rutabana uzi ko ari umwe mu bahungishije perezida wa Sena nako perezida w'Inteko Ishinga Amategeko Sebarenzi Joseph Kabuye, amaze rero kumuhungisha amugejeje i Bugande ako gakumbi k'abasirikare kahungishije perezida wa Sena Sebarenzi Joseph Kabuye ni perezida nako wa nibyo perezida w'Inteko Ishinga Amategeko. Icyo gihe rero barabakurikiranye babasanga i Burundi, abahungaga bava i Burundi bahungira muri Tanzania, abatanzania rero barabafata babasubiza Kagame ku buryo
uyu mugabo inosambye abagamba abantu baje kumubona mu mujyi wa Kigali yarahindutse umusazi kandi ubundi ntabwo ari umusazi nuko rero ko nabarashinda bagiye kumugira umusazi byo kuvuga ngo yarasaze ngo ibitaro by'inama byasanze yarasaze ni kuba ryari ibitaro muganga atanga raporo ku burwayi bw'umurwayi ko bibujijwe kwari na biriya bakoresheje bavuga ngo metan twanete ni kuvuga ngo byavuganye na sitomiri hari amabanga atavugwa adasohoka barasinda basanze arwaye bamuvura ariko ntabwo bajya kubyandika mu gihe ngo ibitaro by'inda byasanze arwaye ahubwo igihe ni nkaho cyagashatse amagambo yo gukingira ikibazo kugira ngo ubutegetsi buregwa ko bwanyereje bwashimutse barafinda bukajya kumuhamba mu bitaro by'indera bujya kumugira umusazi kwahubwo ari uburyo bwo kugira ngo bajya kumugira umusazi ariko barafinda nta kintu na kimwe yavuze kitari cyo barafinda ni umugabo wabyaye abana icumi yari ashoboye kuba abatunze nta na rimwe nigeze numva ko umuntu w'umusazi agira urugo agatunga umugore n'abana akafata n'ijambo akavuga nta na rimwe none se ubu bemeye ko ajya gutanga kandidatire mu matora y'umwaka wa 2017 ko yagiye gutanga kandidatire bakamwakira bakiri umusazi iki cyo ntabwo cyagombye gutera isoni n'ipfunwe Perezida Kagame n'abambari be bayibeshya bavuga ngo barafinda basanze ari umusazi barafinda si umusazi ahubwo leta y'abasazi aba bakabarebe ba Kagame ba Mubarak muganga aba basazi babicanye kuko n'umuntu aba ari umusazi wica bene wabo akanica bagenzi be akica abaturanyi bo muri Congo aba ari umusazi ni kimwe n'izo nterahamwe zagiye zica abatutsi b'inzirakarengane zibifashijwemo n'abatekinisiye ba Kagame ibi byose ni agahomamunwa nizere rero yuko ibi bintu byo kurandura imyaka y'abaturage kubasenyera kubabeshya kubasahura ugashyiraho igihingwa kimwe ibyo bita monoculture ukabagurisha imbuto zitera bakazitera kandi bahinze imirima bakoresheje ubuhinzi bashoye amafaranga mu buhinzi barangiza imbuto bateye nk'izimbere ibi byose biri muri ya gahunda yo kwicisha abaturage inzara yo kubicisha umukeno gushyira amakoperative abagura imitungo yabo ibi byose bijyanye n'ubugome bwo gutsemba bene kanyarwanda ngo abadafumbiye amashyamba ya Congo abadafumbiye za station de police noneho bazafumbire n'ubutaka bw'u Rwanda kandi umunyarwanda ntabwo yavukiye gupfusha nagira ngo ababicanyi bavuye i Bugande aya mashitani Bikira Mariya yavuze ko agiye gutera u Rwanda muri 1982 kuko akaza akadutera akimura abaturage akabimura mu gihugu cyabo bagahunga bakagera hanze bakabasanga bakabicirayo aya mashitani ahubwo niyo yari akwiye kujya imbera niyo bari akwiye kujya kwivuza ni nabo bari akwiye kurekeraho bakunda muri icumu mu by'ubutegetsi nzi byarabananiye ngira ngo ni ibintu bigaragara murakoze urakoze cyane Matata François Mutuyemungu na Felicien Hategekimana n'abari bakurikiranye radio umwe mu gusoza ndabwira leta ya Kagame iturufu yarabashiranye aho mutangiye kwataka abafaransa muvuga ngo muri sena ngo hagiye kujyayo intagondwa intagondwa zaruta Kabarebe intagondwa zaruta Mubaraka zaruta Kagame utegeka leta y'u Rwanda nizihe muhagarare muhame hamwe kuri kuzatsinda ikinyoma cyanyu igihe mwabeshye igihe kirageze ngo kijye hagaragara mukorwe n'isoni kandi icyo gihugu ntabwo ari umurage mwabonye ni igihugu cy'abanyarwanda abanyarwanda bose abanyarwanda bakunda igihugu kandi kuri kuzatsinda abanyarwanda abanyarwanda kazi mukomere mushyire hamwe kwirukana agatsiko kuba ku Rwanda Rwanda rubere buri munyarwanda muramuke murakoze na muryango wanjye na gutwaye iki icyo se nakubabajeho nikihe ngaho nsubiza muryango wanjye na gutwaye iki icyo se nakubabajeho nikihe ngaho nsubiza yewe nak
kuvanye mu gihugu cy'amisi ariko wowe wateguriye umukiza wawe umusaraba muryango wanjye nagutwaye iki icyo se nakubabajeho Baho subisa Yewe nagukinguriye inyanja Wowe ukinguza icumu rubavu rwanjye Muryango wanjye Nagutwaye Se na kuba baje ho nikihe Baho subisa Yewe nakugiye imbere mu nkingi y'agacukererana Wowe unjyana mu ngoro ya Muryango wanjye nagutwaye iki icyo se nakubabajeho nikihe ngaho subisa ewe nakuhiye amazi y'agakiza vubutse Wowe unyuhira indurwe ya divayi rura Muryango wanjye nagutwaye iki icyo se nakubabajeho nikihe ngaho nagushyirishije juru ububasha nyamwinshi wowe umanika ku giti cy'umusaraba muryango wanjye nagutwaye icyo se nakubabajeho Muryango wanjye nagutwaye iki icyo se nakubabajeho nikihe ngaho subisa muryango wanjye icyo se nakubabajeho nikihe ngaho subisa yewe nakuvanye mu gihugu cy'amisiri ariko wowe wateguriye umukiza wawe umusaraba muryango wanjye nagutwaye iki icyo se nakubabajeho nikihe ngaho subisa yewe nagukinguriye inyanja Wowe ukinguza icumu rubavu rwanjye muryango wanjye
byose nakubabajeho ikihe ngaho subiza jyewe nakugiye imbere mu nkingi y'agacukererana wowe unjyana mu ngoro ya Pilato umuryango wanjye nagutwaye iki icyo se nakubabajeho nakuhiye amazi y'agakiza vubutse mu rutare wowe unyuhira indurwe ya divayi rura umuryango wanjye nagutwaye iki icyo se nakubabajeho ngaho subiza jyewe nagushyirishije juru ububasha nyamwinshi wowe umanika ku giti cy'umusaraba umuryango wanjye nagutashye icyo se nakubaha